n'abaturage mu kagari kabayimba umurenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu batabaza abana badusenga imana barwaye amavunja nk'uwite nuko umubyeyi wabo yabatereranye ngendebonye nanga ndonanze ko amavunja kiba ngitera amavunja nukuvuga ngo njyewe mbibonye ni imibereho mibi y'umubyeyi kuko ngo uyu mwana birashoboka kuba afite imibereho mibi ndetse nabyo bafite imibereho mibi aya mavunja mu buryo nyine nawe urabibona ni umwanda nyine uba uri mwaka gace kuba umuntu aba ameze gutya nta kintu bamukora nk'abayobozi nabyo ni ikibazo ugomba kubagira ubuvugizi abantu bakajya barita ku bana babo kugira abantu bagira isuku umwanda mwinshi mwaka gace kabisa nabo sisi babibonye twabibona turabibona turabibona kabisa ariko biteye agahinda biranababaje kuba umwana gutya utari wajyana no ku myaka 15 ari mu buzima nk'ubu ngubu ngewe niko mbibona ubwo twaganiraga n'abaturanyi bo muri iyo santire ya Gatovu batubwiye ko ngo aya mavunja aterwa n'umwanda abandi batubwira ko ngo aterwa n'amarozi ariko bamwe bavuga yuko yari amavunja ari ibitererezanyo niyo mpamvu yadakiraga oya ntabwo ari amarozi ntabwo ari amarozi ni ibintu uburwayi mbese bw'umwanda bituruka ku mwanda oya marozi y'amavunja asabaho ni ibitererezanye ntabwo ari kuvuga ngo ni umwanda ni ibirogano bamuhaye umwana yari ari muzima bakomeza bavuga ko ngo mu bitiza umurinde ayo mavunja muri abo bana ngo biterwa n'uko batiga ngo ndetse no kubura uwabitaho ntabwo biga ntabwo yaba yiga ngo aba afite amavunja nyine aba yaranze ishuri ariko biba biterwa n'imibereho mibi aba bana ntabwo babona igihe cyo kujya kwiga kubera ko ntabwo wafata igihe cyo kuvuga ngo wajya kwiga nta kintu wafashe kubera ko ntabwo waba wabwiriwe nangwa si wanaburaye nabwo ubundi ngo ube wabona igihe cyo kuvuga ngo wajya ku ishuri nta n'ubwo wabitekerezaho ubwo ni ukuvuga ngo rero bari abana bagomba kwitabwaho bakitabwaho n'ubuyobozi bakitabwaho n'ababyeyi bose bakareberera abana kugira ngo bagire ikiboneka niko kwitabwaho n'abayobozi n'abana ubwo twagerageza kuganira na Dusengimana umubyeyi w'abo bana barwaye amavunja yanze kugira icyo abivugaho gusa twemerera ko ngo arwaje amavunja wayikomereze ndakunda nibyo urwaje amavunja ngibyo nibyo uri kumva ko twagerageje kumusanga ngo inzego z'ibanze harimo n'abajyanama b'ubuzima bamubwira ko umwanda abana bafite wo kurwara amavunja kagomba kubitaho ngo umubyeyi birangije noneho nyuma yaho abanyabujyanama b'ubuzima bafashe iya mbere bajya guhandura amavunja ku mubyeyi nubwira ngo noneho bagura n'amavuta ya vidange bajya basukamo kugira ngo ariko amavunja yaza guhonga birangira nyuma yaho umubyeyi nawe abana ageze harabaterana bitewe n'uko yirirwa mu kazi k'icyayi ku murongo wa telefone bite tuganira na Nyansengi Yuva Monique umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyundo yatubwiye ko ngo iki kibazo agiye kugikurikirana gusa nanone kandi ku murongo wa telefone ubwo twaganiraga na Marirwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yatubwiye ko ngo bagiye gukora ubugenzuzi bwimbitse ku kibazo cy'abaturage barwaye amavunja tuzakomeza dukora ubugenzuzi tugenzure dukoresha amatsinda y'abayobozi bari ku nzego zitandukanye abatowe n'abaturage begereye abaturage bari mu midugudu ibyiciro inama y'igihugu y'abagore y'urubyiruko tunakore n'ubugenzuzi ariko iyo bibaye na ngombwa hari abo tubaza inshingano batakoze nk'izo ngizo zo kumva ngo umuntu aracyarwaye amavunja muri iki kinyejana atarwaye mu mutwe afite imbaraga agenda abantu bamubona ibyo bintu rwose bigomba guhagarara kandi nibigushobokera uze no kumpa amazina n'ahantu nzabyigenzurire mu gihe gitoya cya vuba mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko biteye agahinda ko n'umubyeyi w'umusirimu mu nzira ngo ariko arwaje amavunja ari nabo bahera basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zakurikirana uwo muturage Dusengimana urwaje amavunja ngo ndetse byaba ngombwa ngo agashakirwa n'ibihano Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni iryo gare tugenderamo uyu mudugudu wa Musave rwose turarushye kuko abantu baratubangamiye nta muntu uvugisha ukuri akabanyica mvugisha ukuri nitwa urakoze ubuyobozi burahari ari kujya kuvuga amafaranga akitambika imbere atuye mu isantere ya Kigugu mu mudugudu wa Musave akagari ka Nyarubuye mu murenge wa Rugarika bavuga ko bakomeje kugenda bahohoterwa n'insoresore ziba ziri muri aka gace ubuyobozi wa Burebera yaba gitifu w'aka kagari
yaba mudugudu waka kagari wese nta utagira maraso nta udakunda ubuzima kuko dufite abasore hano bangiritse ku mugaragaro kandi bishi sibakiye ntibashaka guhinga ntibashaka gukora icyo kiyede ntibashaka kandi nimba nawe uri umubyeyi washobora gutaka ahubwo ati mwahamagurishe niwanga nkwice mu buryo bwo buyango ube ukahamuha ejo bundi hano haguye umuntu bamuteye ibyuma ribi mujyana kwa muganga kakira aravurwa none uwamuteye icyuma baramufashe mbere yo kumufata baramujyana baramufunga undi aravuzwa ageze aha noneho bafashe wa wundi wateye icyuma watewe icyuma n'undi watewe icyuma yaravuye mu ako kabari kuki nyirako kabari wateye icyuma akagenda agafungwa agafungurwa uwo bateye icyuma bakamufunga bakaza kumutwara nanone hakaba hagarutse indi ntumbi yaguye mu ako kabari noneho abaturage ngo afite amafaranga arakubwira ati ntuvuge dosiye itaba yayindi ubuyobozi burahari ari kujya kuvuga amafaranga akitambika imbere aha kandi bavuga ko igikomeza kugenda kibababaza cyane ari uburyo kinufashwe cyangwa se n'ugiye gutanga ikibazo ku buyobozi bw'inzego z'ibanze ngo nta kintu na kimwe babafasha ngo yewe bamwe na bamwe ntibanabakire aho abaturage bavuga ko bamwe mu bacuruzi bakorera muri aka gace nabo bakora uru rugomo rwabahaye amafaranga aba bayobozi b'inzego z'ibanze akarere cyangwa intara cyangwa umurenge ni ugusaba imbaraga ahantu bakashyira igisirikare kitajenjetse ikibazo cy'ubuyobozi kirahari ariko none iyi karitsiye wagira ngo irigenga irimo abantu batatu wagira ngo ni mudugudu ntavuga gitifu baramubwira bati uyu nguyu niwe ufite niwe bibi none bagakora ya gahunda kandi ikibazo dufite ni icy'abantu ndabivuze wenda ndare mpfuye siko ndabivuze n'abagore batatu bagiye gusenya ikigugu urakoze ni iryo gare tugenderamo uyu mudugudu wa Musave rwose turarushye kuko abantu baratubangamiye nta muntu uvugisha ukuri umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyarubuye Madame Seraphine yahakanye ibivugwa n'aba baturage agira ati kandi ibintu by'umutekano bishinzweho inzego z'umutekano kandi barabikurikirana bakanabikora ibindi rero yaba ari amagambo y'abaturage aba baturage aha niho bahera basaba ko muri iyi santere ya Kigugu ngo yagakwiye gukazwamo umutekano wo kubera ko insoresore zibarizwa muri aka gace ngo zikomeza kugenda zibahohotera nyamara ngaho kugira ngo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zo muri aka gace zibatabare ngo ahubwo zikabatererana Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. N'abaturage batuye mu karere ka Nyagatare ho mu murenge wa Musheri bakomeje gutabaza biturutse ngo ku bujura bukabije bwo gutobora amazu bukomeje kugaragara muri aka gace nk'uko abo twaganiriye babidutangarije. Ikibazo mfite bumaze gucya nka saa kumi twari tugiye gusenga muri burakeye. Umuntu yaravuze ati munzanira amazi yo kunywa ya Jibu mu gukingura dusanga muri depantu tubika ibikoresho dusanga nta kintu kirimo twasanze bakuyemo imiceri igera mu icumi n'ifarini icumi idomoro z'ubuto zigera muri cumi n'ebyiri na litiro eshatu nazo zigera mu icumi noneho n'ibindi birungo byari biri mu ikarito byose hamwe ibyo nagerageje guteranya abanye bifite amafaranga miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu mirongo itanu icyo nicyo kibazo ngiye mfite sinzi ikintu mwadufasha ubujura bwo burakaze umuntu araryama agasiga akinze ntibakiba bakoresheje kwica ingufuri barimo baraza bagatobora amazu ku mpande bakinjiramo bagatunda ibintu by'abacuruzi ni ukuvuga ngo iri joro bapfumuye amazu abiri nk'uyu muturanyi gafotozi bamupfumuriye iduka batunda ibintu bye ubwo rero sinzi ukuntu mwabidufashamo kimaze igihe kirekire kimaze nk'imyaka ingahe ugereranyije
Nshobora kuba kimaze nk'imyaka nk'itandatu. Umurenge wa Musheri ufite ikibazo gikabije cyane. Saa kumi nabyutse ngiye mu kazi, dusanga inzu y'umuturanyi bayitoboye bikabije. Bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo umutekano wongere ugaruke muri aka gace. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko badufasha, wenda bakadushakira nka polisi ikazajya irara hafi iri kuturindira umutekano, kuko amarondo yo araba, ariko abajura baba ari benshi. Ntabwo inoza, ntabwo irondo ryabashobora. Ni ukuvuga ngo n'abapolisi nabo bakagenda banyuranyuramo muri iryo joro kugira ngo badufashe ibyo bisambo, kuko umuntu winjiye mu nzu acukuye inzu akubonye umutesheje imari yanakwica, kuko baba bafite ibyuma. Ubuyobozi bwadukorera ubuvugizi bukaduha abashinzwe umutekano bafatanya n'abanyerondo bakaducungira umutekano w'abajura. Muri none ikibazo cy'ubujura cyo kirakabije kuko kimaze igihe kirekire. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni, twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Musheri, nawe ntibyadushobokera ku cyo baba bagiye gukora kugira ngo ubu bujura bukabije bwo gutobora amazu bukomeje kuhagaragara bushobore kuba bwacika, ariko ntibyadushobokeye. Remy Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Nyagatare, mu murenge wa Musheri.